Aha hantu ni mu Kiyovu, uturutse kwa Dodo, igaraje riri hafi yo kwa Dodo. Ngewe mpasanze amazi, uburyo asa biragaragara ko ari amazi ya WASAC arimo ameneka. Dore uburyo amazi asa, amazi arasa neza cyane, biragaragara ko ari amazi ya WASAC yiretse. Do aya ni amazi ya WASAC, ahubwo arimo araturuka muri hetiyo. Aya ni amazi ya WASAC arimo yangirika. Uyu muhanda turimo ubu ngubu ni 9:30, turi mu muhanda uturuka kwa Dodo, kwa Afande Dodo, ahantu hari igaraje ruguru gatoya ujya mu muhanda munini. WASAC mubishoboye mwazaza mukareba ejo. Uyu muhanda uragenda ukagera muri feruje zo kuri Yamaha gutya. Ejo muzaze murebe. Aya ni amazi arimo yangirika pe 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 pe. Nyuma y'ukuntu yiretse yabaye, reba ukuntu asa. Ya mazi handi nafotoreye, dore ni hariya hakurya, aramanuka agakomeza akaza, yabaye nk'umugezi. Nyuma y'ukuntu ari amazi y'urubogobogo, bigaragaza ko ari amazi ya WASAC arimo ameneka. Do do ibintu ndimo nkora ngenda bizi we, ntabwo ndimo nkina. You guys, I'm not playing. Aya ni amazi ya WASAC, ni itiyo ryamenetse. Ntabwo uri engineer, ntabwo ubizi wowe. Aya ni amazi ya WASAC, ni itiyo ryamenetse. Ikiyovu cyose gishobora kuba kidafite amazi kubera iki kibazo.